pre. Yeye. Sasa nabizi mwana. Uzuzi kotsa. Ese burana ndi mu mikino. Abakobwa b'i Kigali mwese ngo murabane. Kanze mutunguru bibona. Kanze de ukuntu. Ni danger ariko. Ni wahala. Ariko ngo usige hosting. So hosting no kotsa bihuriye he? Oya nukugira ngo abantu batagira ngo wenda uri umunebwe. Hanye nawo ndi umunebwe. Muzaye bumva yuko nyine imirimo yose ikora. Abakobwa abanebwe simba kuko njye nicyo nazi gukora. Ndagerageza nkakiga. Kama kawaida. Nese hostingira. Sha ibintu byo hostinga wabiretse ko bari ukamamaza kweri. Ko mu kanya uzakirira abantu. Oya ibintu mu posting kuri status gusa bikarangira hari abantu bayireba n'inshuti zawe kandi n'ubu bahora baza. Ariko reka nkubwire ntabwo ndijya hostinga n'abakire rwose bamakazi ko hostinga barabizi. Abahuzuye. Genda gake. Ahuzuye nari bizimye. Ako uzagira babwira yuko ufite. Rero ngarangira ngimeze fresh. Shyiramo hano sasa usekura. Bamunye usobanuye. Nawe wazanye kadushyiramo amagi. Dushyiramo amagi aho ngaho. Izo ngo zirahagije. Izo zirahagije. Anze nkwereke. Abakire ngo bakora iki? Bamakazi ko hostinga. Bashingiye kuki? Bashingiye kuki? Ndavuga numbers zabo. Kambwire pe. Iyo umuntu ashoboye abashoboye. Undi ari bwajya hano na hostinze ngo birebe cyangwa. Sinakubwiye ngo njyane se njye kumureko bikakunanira. Ibaza umusore nkaho ushaka kumureko. Oya ibaza umukobwa w'i Kigali nawe utabyemera. Ariko nkurekesheje gute mwana? Wagiye ukora. Boya kandi mba ngiye munagiye nkora. Ndetse ndana ari gukora. Benchizeho. Ango utinya inkoko. Makuru ufite ngo utinya inkoko ariko ngo nicyo kintu cya mbere ujya usaba iyo ugeze mu kabari. Nicyo kintu cya mbere ngo ubanza gusaba. Ntabwo nkunda inkoko cyane. Ndetse ko waguze nuze. Ko waguze inkoko z'inzugu. Ntabwo ari inzungu pre. Kwera iki ko wabona nini? Yemwe ni inzungu indi ni Nyarwanda. Ingushizo niyo y'inzungu. Yewe kari burya ni yihe? Yewe kari burya ni yihe? Yakagomba kurya Inyarwanda. Ari yaka. Yaka big boy. Mimi nauliza, unakula kuku ya Nyarwanda? Ya kenyeje, kenyeje ni Nyarwanda. Kenyeje? Shawo dutuburiye mwana. Mubazi. Nibyo yaka? Kenyeje ni Nyarwanda yatawute mu bayita gute mu Kiswahili? Aha. Oya kenyeje bisobanuye. Iyo bavuze ngo kenyeje bisobanuye ikintu kiri naturel. Cya hano. Esegera hano tubwire. Koze cyane. Simukuzaniye ibyakunaniye. Genda gake. Tubwire inkoko ya Kinyarwanda. Uravuze ngo mu Giswahili ngo ni inkoko ya kenyeje. Witwa Zana energy. Mwese kenyeje bisobanuye. Kenyeje bisobanuye. Kenyeje abantu mwagize ngo. Ikintu cya fake. Sibyo? Niko mwabitekereje ariko ntago ariko bimeze. Kenyeje n'abantu muri commentaire baze kubwira. Kenyeje ni iki? Ni ikintu kiri nuza. Cyumwimerere cyanuza cya kera. Kiri nuze nyine ni. Betse gato cyumwimerere. Apana cya pirate. Kandi biri seri. Icyo nzi cyo pre. Mwese iyo bakubwiye ngo wowe ngo nguri kenyeje wowe ngura ngo uri umujinga uri faki. Ngoja nikuulize. Suzi Giswahili aje. Aje suzi Giswahili. Kenyeje bisobanuye. Kenyeje ngewe. Kenyeje na kenyewe ni hari bimwe. Hatwe twabaye abasirikare dukora kurikoresha ubu uri umusirikare wa kenyeje wowe nyine uri umusirikare wa fake uraho ngaho umuzembe utazi cyo gukora nyine. Princess yabayeho umusirikare. Yes, abizi. Wowe nuko zigiswahili cya kenyeje nyine. Kapiteni yahe kuri. Ashamuzara mumara gusinda mwandika amapeti. Kandi abantu kandi Captain kuri launcher. Mukuzane nawe. Launcher. Kuri launcher. Ase bana launcher bisobanuye. Captain kuri launcher bisobanuye. Yaze frame. Ronja. Ronja 7. Ronja 7. Ni Karachinikov ushaka kuvuga wenda bararo ya Karachinikov. Cyangwa se bararo ya 12. Bararo ni iki? Bararo. Bararo ndakeka ari nk'umututu n'abantu babarashigwa muraza kutubwira. Bararo ndakeka ari nk'umututu muremure cyane. Kama kawaida. Abambaye neza bebana Christmas imeze neza. Asema bujya wari baye mucoma ko Christmas ngo reka uyu munsi nze nzotse abantu mutungu. Yabibonye. Sibona ko ndi kubikora neza fresh. Iyi nkoko rero ni Inyarwanda.
iyi ni inyarwanda. Noneho iyi ngiyi iriho ni inzungu, sinzi iyo uri burye. Ni nk'ibiro nka 6. Oya ntuyikaze. Sha mushiga. Ushiwe ibyo wigize. Umva ngo baga amakoko dore inkoko sha. Arebe niyo iri hano. Amagambo yanyu sha araje ashirivuga. Aka. Uyu ni umutima ariko. Aka ni agasendaboye. Aka ni agasendaboye. Aka ni ukuvuga ngo iyo kabuze mu nyama umukozi baramwiruka. Ntabwo inkoko iba yuzuye. Aha ngaha ugomba gutaha. Ukaba ari aka rero njye nkunda kano kabuno k'inkoko. Kaba karimo gafite kagira amavuta. Uzuguna mu kigande bakita. Uzakaryeho ubu. Uzuguna mu kigande bakita. Entwingiri. Entwingiri. Hanyuma kano bakita hote plane. Mu kigande sha uvuze ikigande. Beze kano koko nkuru. Ngeze ugiye kutubesha. Nakubwiye ngo uvuze ikigande uhita unyibutsa umuvandimwe Kamiliyoni. Nabonye bamutwaye mu maboko n'ipantaro yifashe mu ntoki. Nabonye yagiye ayifashe ngo ntikimufata. Ararembye. Nabonye ko nanuza Kamiliyoni ku myaka ya 45. 45 ni afite. Ariko genda gake no muri uyu mwaka umuvandimwe we wa wundi wabaga hanze. Mayanja wa wundi mukuru. Bamwitaga niba ari Mayanja nde. Akuri nabonye ari umufashe kavuga ngo ni umuhungu. Oya ni murumuna we. Ni murumuna we. Paraso. Umuntu wari wambeshye ngo ni murumuna we. Oya abana be baba muri Amerika. Abantu rero bagira amagambo. Abana be baba muri Amerika na madamu. Bako bari baragiranye ikibazo. Uriya Kamiliyoni bura namukundaga cyane. Ariko ntabwo arapfa yakaba. Ntabwo arapfa. Ni muzima ararwaye. Imana ishobora kubijyamo neza. None se ngo ibintu binini igenda gake. Ntabwo tumusengera kiri. Ngo ibintu binini. Ngo ibintu bikomeye cyane. Ariko gutunga ibintu. Ariko barabimubujije. Baramubwiye ngo abireke nakomeza kunywa ibyo bintu najya asigaje kinini. Aranangira. Ndabwire rero inshuti zanjye mwe mu matama yoga. Hari abantu rwose muza muvuye United State agira ngo munda sibyo biceri ukantereka amakesi ya za petit mitsingi. Mwamba bare ko mukajya munda sibyo. Mushaka kuzanyicisha mitsingi ko. Barwaye ngo kanseri ngo yo mu bihaye itabi ryinshi. Tabi inzoga kandi zikomeye. Ariyo mpamvu nawe mba nkubwira buri gihe waritse inzoga koko ukajya unywera akajuisi y'agafanta. Ugiye kureka inzoga. Uyu mwaka tugiye gutangira. Babuja ndashaka umugore, umukobwa yanabonetse yandikiye Xrage ati numvishe yakari kuvuga ngo shaka umugore. Ngo ngewe ndahari nuko izina rye nari. Ikibazo nuko inshingano z'urugo. Inshingano z'urugo. Ndavuga kuri gahunda. Kubera iki se wowe urageze? Urase kuvuga ko nizo Nyarwanda se. Abasha ntago ndi nyagaye n'ingero. Gahunda z'urugo. Gahe se ko ari udafata umuriro. Yego. Abone ngiye rwose. Wenda ibindi nibyo bizananira nko guhaha n'iki. Yakabambwiye ko mu bantu bambwiye kuri mu bantu muri Kigali aka kanya. Umaze kuba content creator kandi bakorera amafaranga menshi ku munsi. Oya amafaranga kuyakora arayakorera. Ahubwo ikibazo ni kimwe. Nukemura kare akabazo k'inzoga ugakemura kare kandi tuziranyeho. Kuri gahunda uzamutunga. Oya simvuza ko kuburi neza kuburi nge nkaziranyeho nawe. Agwa muziranye genda gake. Oya urumva. Ngo buriya kuburira ngo iyo byanze byose biba byapfuye. Ndavuga ko indangamiro nubwo wagira gute ariko kuburira iyo byanze. Ngo urugo ruba rwanze. Byose ngo biba byapfuye. Niyo wananiwe guhaha. Ushaza kuvuga yuko niyo utaha. Ariko ngo agatungwa n'iki. Kandi yavuze ngo yuko buri biganza. Ibyo bya mbere biriya rega binakora wariye. None se wabikora utariye mugani? Utariye. Biriya bikora hasi. Naho ubundi utariye ndakubwiye ngo biriya bintu bikora hasi. Umugore utariye sinzi yuko ntabwo n'umugabo utariye ntabwo byashoboka. Agwa kamanika. N'umugabo utariye ntekereza ko nyine akataka mubaza. Ejo ugeze utanga Christmas. Ejo ugeze utanga Christmas. Njyewe ku bakunzi bawe cyane cyane bagukurikira. Yo barabizi bakunzi beza. Harya ngo ngucano. Harya ni Atani TV show. Utangiye kwivugisha ngo harya bigenza bityo numvisha ngo warayihimbi. Oya ntabwo nenye. Utangiye gutinya umwotsi se kandi ngani ngo yaje gukokereza. Urumva? Iyo umuntu ataramenyera ibintu cyane biramutonda. Atani TV show. Ya yindi ni Genda Gake TV. Genda Gake. Bagere bakore subscribe like ndetse na comment. Uyo channel rero ngo ni Genda Gake mugabanye umuvuduko. Mugabanye umuvuduko mwaducano mwe ibintu
ibintu bizabagora bizabavura ibonye yaka bagende gake babujare kwindica rwose bagende gake babwiye bagere bagere yaka kuri Imana serious nari ngukumbuye ariko vraiment Merry Christmas nta kintu kiza nko kugira nyokobuja mwiza mwabagabo babuja buriya hari ukuntu nanjye cyangwa ukubita ijisho rwose mabuja nkakwibazaho byinshi nkagutekera ko mabuja ni kuri ase yakambara umbwira uretse ibintu byo gukubeshya Imana yakuremye neza none Imana yaragiye guparika yibu iri guparikaho neza wagira ngo ni vewiti paritse Nyabugogo gutegereje abagenzi ariko mabuja ni kuri kubona ziko tumumvugisha se yakambara umbwira aziko azaka nukuri kw'Imana nuko fandetieri yambitsemo ubwo acha Mungu mba nkuzeho kuri gahunda reka nkubaze iki kintu kimwe yaka sibyo ndetse kuba wenda nari nyokobuja tudakorana nye tutari nk'abavandimwe niki kintu kindi wumva nyifuzaho mabuja ikintu nakwifuzaho nukuri kw'Imana Imana umukozi bitangaza ikakundambikira mu ishuka cyonyine gusa cyane rwose mwishuka nashaka wenda basinga za tayiri tutakora nakugurira iki ariko gusa nisegure kuri fandetieri ibi biganiro dukora hari abantu beditinga video umunsi ngiye navuze ijambo riri wenda rincitse umuntu weditinga akagenda akarekura video fandetieri aba bantu nibo rwose niba dukoze video wenda ijambo ribiri kancika umuntu weditinga akagenda niyeditinge neza akarekuramo amafoto tuba twakuye rwose fandetieri uwo muntu rwose muzamukurikirane wari kuri video naho ngiye rwose kandi mbaje nisegura na Manigu X-Large nambwiye ati rwose aba bantu barekura video ugasanga umuntu aragiye ari kuri video y'amakosa arimo akayarekura na video kandi editing nicyo nikibereye niki jambo editing bivuze nicyo jambo editing bisobanuye ngo bose fandetieri aba bantu rwose niyo badukoresha amakosa anytime murakoze oya ariko woba wavuze banje kwisegura ngiye yaka muri make boni bakaba bane ifuriza abantu n'umwaka mushya baje bakora akazi bareba ikiganiro cyose bari mu kujya of course bakuremo umwaka mushya muhira bo abantu rero abakunzi ba Kamwana nshimira by'umwihariko The Ben ubutariki ya mbere nzaba nicaranye na The Ben niba ngombwa nzaba nicaranye na ba Fandeiva abana bamuzehe genda hagati yantumiye nzaba nicaye genda hagati muri VIP ndi kumwe na The Ben antuka vraiment coup de chapeau mu komanda uri ni komando aho se bifuriza umwaka mushya muhira kamuzi kantu kamwe mwabasekirite bazabasohora akoze abantu urabona abantu nzaba nicaye kwinjira ni miliyoni muri VIP ndetse wazabisana kugendera hose kandi nabyo nabwiraga hatani mu kanya ngo azajya njyana ahantu nzajyana na yabwira The Ben ya miliyoni yanguriye itike ayiguye akayama nkazayanywa ku oya yaka ikiriho kimuzo tubaze mfite muri uyu mwaka yaka usobanura wowe genda hariya wenjoyinge uryoherwe ari uzabura n'abandi bantu hanyuma n'ubutaha bizagenda neza sanga gutayemo kigiye kunshimisha ni ukuzabona size y'umugore wa The Ben Pamela rwose byanyabyo amubona gutya live aho ntuzatundeka ndashaka kureba ndabona bazahita bakure ntuzatundeka yaka oya ndashaka kuzareba niba kureba gusa arashaka gukompara muri comment muze kutubwira rwose Pamela na mabuja hatani rwose ninde ufite ikibuno rwose arakigira se nka vewiti paritse quelque part ariko uzi atana arakigira mbona nakigira ariko yaka gusa ngewe The Ben gusa ndagushimiye cyane kubona unantekerezaho vraiment ukavuga ati Akamwana Maître Nzovu ndetse na Kanyombya ndashaka tuzabe twicaranye muri VIP tariki ya mbere bafashe icyemezo cyo kotsa sibyo oya ntabwo ndi kwiga nta kibazo rwose we akaba bagomba kubana ari yasa neza fresh agomba kurya ariko noneho sha mushi ibyo wigize mushi sha ibyo wigize dore inkoko dore kankwereke ni gutya kankwereke ni gutya kugira ngo ubyemere hano arashyushye yakawudashya mwana urabona ni gutya yava mu rwasa iravamo igwa hasi mushiga abanyamagambo
mushi y'umukino ni uw'agasuku g'abanyamagambo y'inkoko cyangwa natani none se ubu cyangwa natani uzajya wotsa imishwi ngo wokeje inkoko urabona inkoko ahangaha worotse imishwi uzi ko Gasuku amaze kwangiza ubwonko nese ubu Gasuku niwe muri kumwe yaka mubwiye ko nikokereza inkoko ariko twakoreye hano kwa muzi nako kamubaza akantu nababwiye iyi niyo channel rero ni Atani TV show genda gake TV show niga hano niho turi gutamira icyo bita inkoko bazora nanga trebi ujya kuuliza Bazora kamubaza kandi kabora uringo turanga sigasikote bazora nanga yokana no ligo tunamba bantu nsubize bazora nanga ni bikiseka zo siringara waritora guhino oya ngere gase yaka aratoragura none siringara warituye bisobanuye iki ibyo bintu mugende gake nyine nsubiza izuba naryo ni wahala nsubiza urumva ngenda kubwiye nsubiza nurero uri mubajije niringara ubwo ngwiki bazora nanga ibintu ntibiba ah n'abaziringara rwose ibintu muze kuri mujye muri comments mutubwire iryo jambo niribaho bazora nanga mwese yarashatse kuvuga ahubwo ndivuga ngo wenda sheri nangayi mobali nanga kasongo yeye mobali nanga kasongo yeye karagaribu karabafashije aho ngo ikintu mvuze ntabwo kibaho iyo ndirimbo iri trend ntabwo mbizi bazora nanga ariko umuntu yo yiga agenda gake gake wowe ugenda gake ahubwo ngewe nimbwira ngo ube hafi ntugishiringa ribura kuringara igeragezaho gato kidogo bikoze inkana zaraga kata niho mba ndi gukura byo byose uzumura hano naho ndi mu nzanye navuga iringaro uretse wowe gusa ubona kungu siko tusana operation sokola operation kimya ata bisobanuye operation sokola bangu kotsa byakunani kandi mbona uri kumfasha mwana iyo nkoko rero muyitunganye neza rwose mabuja ako shamura agasenda karazanye was long time ari hashize igihe kirekire aze akaba waraburiye kongera guhura nawe cyangwa n'umubiri abantu bakunda duhoberanye usigaye mukundanira akubwiye niba hari umuntu ufite mabuja nkanje sha ndi hejuru mabuja asante sana yaka bamuzinge kubaza kwiriza rero pre akora abana kamubwiza ukuri naho fanya kaza hasigaye sinarangije se gusa guratunguruza mu byakunaniye oya ariko se akuntu kansebye urana tungusa mutagiye kunoga ndi kujya gake gake kujya bihurirane no kuko kabaza akantu kamwe yakara muzatunze ibiceri wamwemera dega ntabwo ukunda umuntu kubera ko yatunze ibiceri ukunda umuntu kubera ko bikuriye ko umukunda ntabwo ukunda ari amafaranga mani yaka ni umusore wanjye ni umuvandimwe wanjye buriya rero ariko wallahi uburyo wagufata afata nk'amabuye akavuga ati ageze amahirwe gutya ibintu yagukorera nyine urumva kandi ntabwo kajya kaburamo kirare ry'abantu ibintu yagukorera ariko ni ibintu binini gusa pre yeye sigara kurimba urayawe dore umuriro uranyishe mwana asigaye igira turasubira kama kawaida papa bakore subscribe